Usome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 18. Ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana. Amen. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo nta musaraba nta Bukristo. Nta musaraba nta Bukristo. Iby'Imana byose kuva mu gihe cya kera kwageza byarebaga ku musaraba. N'ibintu byose by'Imana byerekeye Imana by'igihe kizaza bishingiye ku musaraba. Umusaraba wa Yesu Kristo niryo huriro ry'Ubukristo, niryo huriro ry'iby'Imana byose. Amateka y'Ubukristo nibyo Ubukristo bushingiyeho, havuyeho umusaraba ntabwo byaba bigifite ireme. Ni ukuvuga ngo umusaraba niko kuri kw'amateka kwabayeho kudahinduka gushigikiye Ubukristo bwose n'iby'Imana. Imigambi y'Imana yose yo mu gihe cyashize yatungaga gato ku musaraba wa Yesu. Nibyo Imana izasohoza mu migambi yayo mu gihe kizaza bishingiye ku musaraba wa Yesu. Umusaraba wa Yesu ni ryo huriro ry'Ubukristo ndetse n'ubusabane hagati y'abantu n'Imana. Niyo mpamvu twavuze ngo tuganire hejuru yuko bila musaraba hakuna Ubukristo. Niyo mpamvu rero hari Ubukristo cyangwa se kumenya Imana no kuyoboka Imana no guhora n'Imana bw'uburyo bubiri. Hariho Ubukristo cyangwa se ubusabane n'Imana bushingiye ku musaraba, hakaba n'ubusabane n'Imana budashingiye ku musaraba. Niyo mpamvu n'amadini nayo ari mu buryo bubiri, ari amadini ashingiye ku musaraba wa Yesu n'amadini nayo ashingiye ku bindi bintu bidashingiye ku musaraba wa Yesu. Amadini yose y'isi uko yitwa yose ikiyatandukanye n'umusaraba. Umusaraba wa Yesu Kristo rero niryo huriro ry'ubumana, ni naryo shingiro ry'ubumana nyakuri abakirisito bizera. Umwami wacu Yesu Kristo ari nawe mwami w'isi yose, nawe yikoreye umusaraba, abambwa ku musaraba. Icyamuzanye kwari ukubambwa ku musaraba, niyo ntego nyamukuru mu byamuzanye. Ni nako yabwiye n'abigishwa be, tuzabikomeza avuga ngo umuntu ushaka kumukurikira yikorere umusaraba ankurikire. Ubuzima bwa Gikristo incamake yabwo ni ukubambwa ku musaraba. Incamake y'ubuzima bwa Gikristo ni ukubambwa ku musaraba. Ni intero yivuga ngo sinjye uriho, ni Kristo uriho muri njye, uko nabambanywe nawe. Umusaraba ni wo uduhuza n'Imana. Umusaraba, ku musaraba niho abantu bahurira n'Imana, kandi ku musaraba ni naho kandi abantu batandukanira n'Imana. Abantu ba Imana ibiyegereza binyuze mu musaraba, abantu basanga Imana banyuze ku musaraba, abanze umusaraba bakaba batandukanye nayo burundu. Rero umusaraba wa Yesu niwe uduhuza n'Imana. Umusaraba wa Yesu kubatawemera niwe udutandukanya n'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo uwo musaraba wa Yesu ni kuri bamwe ni agakiza, kuri bamwe
na mahoro kuri bamwe ni imigisha kuri bamwe ni ijuru kuri bamwe ni byose ku bandi ni ikigusha ku bandi ni ubupfu ku bandi ni ukubura ubwenge ku bandi ni ibintu bidasobanutse umusaraba wa Yesu ijambo tumaze gusoma Bibiliya yavuze ngo ijambo ry'umusaraba ni ukuvuga ngo message ubutumwa bushingiye ku musaraba ijambo ry'Imana rizenguruka ku musaraba ku bantu barimbuka ku bantu badashaka gukizwa ku bantu badashaka kuja ku musaraba n'ubupfu ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana ku bantu bashaka gukizwa ni imbaraga z'Imana hari ubwenge bwinshi ariko hari ubwenge bw'Imana hakaba n'ubwenge bw'ibiremwa bwaba ari ubw'abantu bwaba ari ubw'abadayimoni bwaba ari ubw'inyamaswa abantu ibyo byose ni ubw'ibiremwa ubwenge nyakuri ni ubwenge bw'Imana n'ubuhanga nyakuri ni ubuhanga bw'Imana ibintu by'ireme bifite ireme n'iby'Imana rero abantu iyo bazanye iby'umusaraba mu bwenge bwabo ukababwira iby'umusaraba mu bwenge bwabo bibahindukira umupfu ariko ubwo bwenge bwabo bita ko ari ubwenge n'Imana yemera mu rwego runaka kuko ariyo yabahaye ubwo bwenge muri ubwo buryo Imana iravuze ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge niko Bibiliya ivuga n'ubuhanga bw'abahanga nzaburimbura kuko ibuzarimbuka arabaza ngo se noneho umunyabwenge arihe umwanditsi arihe umunyampaka arihe ubwenge bw'isi Imana ntiyabuhinduye ubupfu impamvu ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga buzarimbuka nuko Imana mu migambi ya no mu mitekerereze yayo mu iteka ry'Imana ryo mu gihe cyashize itigeze igambirira gukirisha umuntu ubwenge bumuturutseho n'ubuhanga bumuturutseho usibye ubwenge bujanye n'umusaraba uwo amateka y'igihe cyashize yararangaje nta munyempaka nta mufilozofi nta wundi ikibazo dufite uyu munsi n'abantu bahenge ku bukirisito n'abantu bashaka gufata ubukirisito n'iby'Imana mu bwenge bwabo buriya busanzwe hari ubwenge budufasha urashobora kwiga icungamutungo ukiga ubutabire ukiga ibintu bitandukanye bya hano bikagufasha no mu mibereho ukabaho neza ariko nibyo ntibijanye n'ubwenge Imana yagenye kuko bugomba gukiza umuntu ugomba kumukiza ugomba kumugira umunyabwenge ubwo si bwo bwenge bw'Imana bujanye n'agakiza hari ubwenge busanzwe hakaba n'ubwenge bw'Imana kandi mu bwenge bw'Imana nibwo havamo agakiza mu gakiza rero ntiharimo ubwenge bwa ekonomi ntiharimo ubwenge bwa geografi bwa histoire bwa politike n'ibindi mu gakiza hariho ubwenge bwo kumusaraba gusa bw'umusaraba mu gakiza rero Yesu yaravuze ngo mvuka ijambo ry'Imana ryavuze ngo dore abayuda barasaba ibimenyetso n'abagiriki badashaka ubwenge ariko twebweho tubabwiriza ibya Kristo wabambwe Kristo wabambwe Kirisito w'abantu niyo message y'ubwenge Kirisito w'abantu niyo message y'ubwenge uwo Kristo w'abantu rero hariho abantu ba represent abandi Abayuda bashakaga agakiza no gucungurwa no kubohoka utari mu musaraba
kutari no kubambwa iki cyo ibo bashakaga ikimenyetso ikimenyetso bashakaga kubona gukurwa mu buretwa busanzwe bashakaga gukurwa mu maboko y'abantu ntibabe koloni cyangwa abantu bari munsi y'ubutware bw'abantu nicyo kimenyetso bashakaga niyo mpamvu bashakaga ikimenyetso kimwerekana nimba Yesu uri umunyembaraga irekana ko dukuye muri ubu buretwa ntutuzanira ibintu by'umusaraba aba bagira iki nabo bagashaka ubwenge iby'amashuri ibintu byose bijyanye n'amashuri byavumbuwe n'abagiriki ibyo rero bashakaga ntibabibonye ibo uwo Yesu wabambwe ku musaraba we kuri abo bashakaga ibimenyetso yari ikigusha kuri abo bashakaga ubwenge umusaraba wa Yesu n'uyu munsi ku bantu benshi nawe ushobora kunyumva nawe urabizi turabazi Yesu wabambwe ni ikigusha abantu benshi kubera kubabwira ngo Yesu yarabambwe kandi bizere Yesu ni ikigusha bati Yesu ni umuzungu bati ibya Yesu n'iby'abazungu bahimbwe twibere mu byacu abandi ni ubupfu abakristo ni injiji n'abantu batize kuko ibo barashaka ko agakiza kavuye muri histoire agakiza kavuye mu mateka yabo agakiza kavuye muri geografi kavuye muri ekonomi kavuye mu bukire busanzwe niyo mpamvu rero iteka ryose umusaraba wa Yesu utawemera ni ikigusha ni n'ubupfu ariko kubakizwa kuri twebwe abemera Yesu Bibiliya yavuze ngo kuri twebwe ariko kubahamagawe kubitabye kuba umwuka yahamagaye babana Abayuda cyangwa abagiriki uko baba bameze kose ku Bayuda cyangwa abagiriki uko baba bameze kose Kristo wabambwe n'ubupfu Kristo wabambwe kuri abo bantu n'imbaraga zima mvitandukaniro Kristo wabambwe kuri bamwe ni integenke Kristo wabambwe kuri bamwe n'ubupfu ni intege nke ni ikigusha ku bandi Kristo wabambwe ibo ni imbaraga n'ubwenge bw'Imana ntabwo ari imbaraga zabo si imbaraga gusa umuntu ahabwa ni imbaraga z'Imana ikintu kiza kinezeza ni uko ibyo abakristo bafite byose ari iby'Imana bitari ibyabo icyo kintu kiza kinezeza cyane imbaraga z'abakirisito ziva ku musaraba ni iz'Imana ubwenge bw'abakirisito bafite si ubwabo ni ubw'Imana aje kurangiza aravuga ngo ibyo rero bita integeke bita ko ari integeke z'Imana ziraruta imbaraga z'abantu n'ubwenge bw'abantu burarutwa n'ibyo bita ubupfu bw'Imana kuko Imana ibyo yatoranyije kugira ngo ikize abantu ni ibigaragara nk'ibinyantege nke ariko mu bwenge bifite ubwenge bw'Imana bikagira n'imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana ziri ku musaraba
kuko ku musaraba niho abantu bizera bagahabwa umwuka w'Imana. Ubwenge bw'Imana buri ku musaraba. Ibyo twaherewe ku musaraba ndashobora kubivuga mu cyongereza ngo ni unbelievable, ni ibintu umuntu adashobora kwizera ariko kandi worthy to be believed. Ni ibintu bigoranye kwizera ariko kandi bikwiriye kwizerwa. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Rero iyo dukomeje dusanga ku musaraba twarahaherewe ibintu byinshi, twarahakiririye ibintu byinshi, ariko nkuko ijambo ry'Imana ritubwira, ijambo rya mbere ku musaraba twaboneye agakiza. Agakiza k'Imana inzira yakanyujijemo kugira ngo katugere ku isi ni ku musaraba wa Yesu. Si ku musaraba wawe, si ku mavi yawe, si ku myitwarire yawe. Uwo ubambweho ni Yesu, niwe waduhesheje agakiza k'iteka ryose, niwe wadukijije. Yesu Kristo wabambwe ku musaraba niwe watanze agakiza. Ntabwo ari amasengesho, ntabwo ari imyitwarire, ntabwo ari ukwibombarika kwawe. Ni Yesu wabambwe aduhesha agakiza. Niyo mpamvu ijambo ry'umusaraba kuri twe ni imbaraga z'Imana zikiza, zitanga agakiza. Ku musaraba kandi twahaherewe ubwenge bw'Imana. Ubwenge bw'Imana bwose buri centered ku musaraba niho buba. Ubwenge bwo gukiza abantu, ubwenge bwo gukusanya ibintu byose, guteranya ibintu byose ikabishyira muri Yesu. Imana ikabiduhera muri Yesu. Ubwenge bw'Imana, ubuhanga bw'Imana ku musaraba. Ku musaraba wa Yesu twahaherewe gukiranuka. Gukiranuka ari gukiranuka artificiel no gukiranuka original, gukiranuka kw'umwimerere kw'Imana kuzuye, hakaba no gukiranuka abantu biremeye. Gukiranuka kw'Imana kuzuye ni ku musaraba wa Yesu Kristo. Kwezwa ni ku musaraba. Biravuga ngo abezwa bose Imana yabatunganyishije igitambo kimwe gihagije iteka ryose. Ubwenge, agakiza, gukiranuka, kwezwa ku musaraba, gucungurwa, nicyo kindi twaherewe ku musaraba. Twaracungurwa. Nubwo gucungurwa twari twaraguzwe kubera ibyaha, turi aba Satani, turi mu isoko y'imburamuba. Imana itanga ikiguzi cy'umubiri wayo n'amaraso yayo kugira ngo yongere twigarure hehe ku musaraba. Urukundo rw'Imana twaruherewe ku musaraba. Higa y'umusaraba nta rukundo. Urukundo rw'Imana rwose rw'ikirenga rudafite igipimo, tutapimisha amazi, tutapimisha ibyatsi, tutapimisha amaso. Imana yarwerekaniye ubwo Kristo yadupfiraga turi abanyabyaha. Imigisha y'Imana, ubuntu bw'Imana, amahoro y'Imana, imbabazi z'Imana, ibyo dushaka byose mu Mana, Imana yabitangiye ku musaraba. Hirya y'umusaraba ntashobora kubona, no hirya y'umusaraba ntashobora kubona. Iby'Imana byose Imana yabiduhereye ku musaraba. Nimba ushaka kubaho mu buzima bw'ubukristo, ni ukubambanywa na Yesu, ni ukwizera Yesu wabambwe, ukabaho nawe uko wabambwe. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze. Amen.